Si
Yeah.
Ishimwe nshuti z'Imana reka dusome ijambo ry'Imana muri kano kanya ijambo turasoma riri mu isezerano rishya igitabo cy'isezerano rishya ntabwo tugisoma yose turasoma ijambo ritoya turasoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ku bice byaho 20 turasoma umurongo wa 14. Imana ni ishimwe. Intego y'ijambo y'umunsi iravuga ngo Yesu akwiyereke. Yesu Kristo akwiyereke mu byo urimo, mu byo uri gucamo, mu ntambara uhura nazo, Yesu akwiyereke. Imana ni ishimwe. Reka dusome iri jambo ry'Imana, ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana, ibice 20 ku murongo wa 14. Amaze kuvuga atyo aracebuka abona Yesu ahagaze ariko ntiyamenya ko ari we. Yesu aramusubiza ati mugore urarizwa n'iki? Urarizwa n'iki? Urashaka nde? Yibwira ko ari umurinzi wagashyamba. Aramubwira ati mutware, niba ari wowe wamujyanye ahandi mbwira aho umushize nanjye mukureyo. Imana ishimwe. 15. Yesu aramubwira ati Mariya. Arahindukira amwitaba mu ruheburayo ati Rabu, risobanurwa ngo databuja. Reka turekeraho ngaho tuganire ijambo ry'Imana. Mana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, uri Imana y'ububasha, uri Imana ikomeye. Tugushimiye imbaraga zawe, tugushimiye imirimo ikomeye, tugushimiye ko nta jambo na rimwe ujya uvuga ngo rihere. Tugushimiye kuri umwami w'abami, tugushimiye kuri Kristo, uri umutabazi, uri umurengezi wacu, uri umujyanama, kandi tugushimiye ko nta jambo na rimwe ujya uvuga ngo rihere. Tugushimiye ko ari wowe ujya wigaragaza bikamenyekana. Tuguhaye ikaze ngo ubane natwe mu iri jambo. Umuntu wese uzumva iri jambo ahemburwe naryo. Tubisabye twizeye mwami mu izina rya Kristo wa Nazareti. Amen. Imana ni ishimwe, inshuti z'Imana mudukurikira hano kuri cano gusenga rwa Imana ibahe umugisha. Ndagira ngo tuvuge kuri iri jambo ry'Imana, ijambo rikomeye, ijambo rifite imbaraga. Bibiliya ni ijambo rikomeye, Bibiliya ni ijambo rihumuriza umutima, kandi ni ubuhanuzi butavangiye. Ntabwo nshaka kuvuga amateka abiri, ariko ndashaka kuvuga ngo Yesu akwiyereke. Iri sezerano rishya ni isezerano ririmo ubuhanuzi bwinshi, ariko umwuka w'Imana yambwiye tuvuge ku iri jambo Yesu akwiyereke. Kuko Yesu ajya yiyereka umuntu bikamenyekana. Ndashaka kuvuga Yesu wabambwe, wapfuye, akazuka. Imana ishimwe. Ntabwo nshaka gutinda, ahubwo ndashaka kurasa ku ntego ry'icyo umwuka w'Imana arimo ambwira muri kano kanya. Yesu akwiyereke, nshuti y'Imana. Uyu mubyeyi Mariya Magdalena yari afite agahinda kenshi, yari afite umubabaro mwinshi, yari afite umubabaro urenze uko abantu batekereza. Hamwe n'intumwa ze
n'intumwa za Yesu hamwe na inshuti ze hamwe n'abavandimwe. Umuntu wese ukunda Yesu, umuntu wese ukunda umwami w'abami, muri kiriya gihe yari afite umubabaro wo mu mutima bitewe n'ibyo yari yabonye. Bari babonye umubabaro, bari babonye inkoni Yesu yakubiswe, bari babonye uburyo Yesu yababazwe, bari babonye uburyo Yesu yashinyaguwe, bari babonye icumu ry'umuntu bamutse, bari babonye uburyo yakubiswe, yasuzuguwe kuri ya musozi aho yabambwe, bari bababaye. Noneho bigeze kuri Mariya nka mama we, byari ibintu bikomeye cyane. Yari afite ibikomere birenze uko umuntu abitekereza. Imana ishimwe, Imana nihabwe icyubahiro. Yari afite umubabaro ukomeye cyane. Umwami w'abami wapfuye azize ubusa, azinduka kareka ajya kumureba, aravuga ngo reka njye kureba umwana wanjye, kureba basi njye kureba intumbiye, reka ngende ngende ndebe intumbiye, ndebe basi ndebe njyane ururabyo ndambikeho. Iyo ngo aragenda aragenda, ahageze asanga ntawe uhari, asanga ntawe uri mu mfa, asanga ntawe, biramutangaza. Aravuga ngo Yesu wanjye, umwana wanjye, bagize kumukubita, bagize kumushinya, none bibye n'umurambo we barawutwaye. Ntabwo bari bazi ko Yesu adapfa, nta nubwo Mariya nayo yari abizi ko adapfa. Imana ishimwe, Yesu akwiyereke inshuti yanjye. Imana nishimwe, Imana nihabwe icyubahiro. Ngo ariko ahasanga abamarayika, asanga ntabwo ari wenyine, mwumva Yesu ntabwo hasigaye imboko, akahasanga abamarayika bahari. Baramubaza, mugore urashaka nde, urashaka iki? Ntabwo narinze kureba umurambo w'umwana wanjye, narinze kureba umwami w'abami, ntawe uhari, ntawe ugihari. Ngo bamwe bari ku musego, abandi bari ku mirambizo. Bamama, Imana ibahe umugisha. Abamama, Imana irabakunda. Abamama, Imana irabakunda. Umumama niwe muntu wa mbere wabonye Yesu. Imana ishimwe, niwe muntu wa mbere wabonye imbaraga, wabonye Yesu. Lele pa, niwe muntu wa mbere wabonye Yesu. Ngo arimo arikurangaguza, arimo areba, ngo akebutse gato, akebutse arebye, abona umuntu umuhagaze, ngo abona Yesu. Ariko ntiyamenya ko ari Yesu abonye, ntiyamenya ko ari umwami w'abami, ntiyamenya ko ari we. Amubona mu bundi bwiza, amubona mu yindi shusho, amubona mu bwiza butandukanye n'ubwo yari azi, aramubona ntiyamenya ko ari we. Haleluya, Imana ishimwe. Aramubona, abona ubwiza, abona imirimo ikomeye, abona ibitangaza bye, abona Imana ishimwe. Imana ihabwe icyubahiro. Ngo akimureba arava ngo mutware wandangiraho, wamujyanye njye kumukurayo. Yumvaga yuko ngo ari umutware urinda agashyamba kari aho ngaho aho bari bamushinguye. Ntabwo yari yemenye ko ari umwana w'Imana, ntabwo yari yigeze abimenya rwose. Ariko yari Yesu wari umwiyeretse. Yesu akwiyereke. Imana ishimwe, wowe udukurikiye muri uyu mwanya, ndajya nkubwire ngo Yesu akwiyereke. Ndumva ubuhanuzi kuri njye, ndumva umwuka w'Imana ambwira ngo Yesu ukeneye ko akwiyereka muri bino bihe. Yesu de Quatamam akwiyereke. Ngo akirimo ari kubaza, Imana ishimwe, Yesu amuhamagara mu izina aramubwira ngo Mariya, Danita Manola. Mariya, wamenya ko ari umwana, wamenya ko ari Yesu.
Imani shimwe amenya kwari Yesu ibidashoboka abona ko byashotse ibidashobokera abana b'abantu bijya bishoboka ku Mana nta kidashoboka ngo amurebye abona niwe abona n'umwana we abona ni Yesu amwira mwiyereka rabatije na zango ninjye Yesu Imani shimwe Yesu aramubwira ngo winkoraho Pane weze ni mandala winkoraho nubwo tumaranye imyaka myinshi hari ubundi bwiza bwaje kuri nge hari izindi mbaraga ntabwo nyiri wa wundi muzi oya winkoraho aramubwira ngo genda genda ubibwire bene data genda ubibwire bene data twaruhanye babandi babonye nkubitwa babandi babonye basinyagurira babandi babonye banera icumu mu rubavu babandi babonye bampamba babandi babonye bashyira ku musaraba hanetombe genda ubibwire bene data Mariya aratanga Imana ishimwe Yesu mwana w'Imana Rajendo bibwire bene data gendo bibabwire Yesu akwiyereke ndumva umwuka w'Imana mbwira ngo Yesu aje kukwiyereka mu buzima bwawe Dekwa ene mandola Yesu aje kukwiyereka mu rugo rwawe Ibi bintu byacanze umuntu umuntu akenera ko Yesu amwiyereka Urugo rwagucanga ugakenera ko Yesu akwiyereka Yesu akwiyereke mu kazi Yesu nakwiyereke mu rugo rwawe Yesu nakwiyereke mu mashuri Yesu nakwiyereke muri mariage yawe Yesu akwiyereke Dawita mandora suti mu muri tiya hano ndagamabwire ngo Yesu akwiyereke Muri ya madena kuzengereze Yesu ageze amakiyereka umuntu Muri ubwo burwayi bwananiye abaganga Yesu ageze akiyereka kakwiye Yesu akwiyereke muri ubwo burwayi mama Yesu akwiyereke yewe pfubyi Yesu nakwiyereke Haleluya Imana ishimwe Nubwo mwuka w'Imana mbwira ngo nubwo ubona byagucanze akira Yesu akwiyereke Yesu atari yaza ntacyo umuntu yageraho hari n'igihe abantu bagira ngo Yesu nawo Yesu wacu ntapfa Yesu arahari Yesu aje kukwiyereka Yesu nakwiyereke Yesu nakwiyereke Mu ntambara uri gucamo Yesu akwiyereke. Mu bukene uri gucamo Yesu akwiyereke. Berede we ni mandola Yesu nakwiyereke. Imana ishimwe. Yewe mwami waba ndabigira gute koko. Yesu akwiyereke waratawe. Ariko Yesu nakwiyereke wongera ugira agaciro. Nukuri wabuzi icyo wakora wabuzi ikintu wakora byagucanze ariko Yesu niyongera kwiyereke mu murima w'Imana muvuga butumwa pasiteri munyamasengesho Yesu niyongera kwiyereke wewe wavuganye n'Imana Yesu niyongera kwiyereke wewe wasenze igihe kirekire Yesu akwiyereke wewe utegereje inzira z'Imana igihe kirekire Yesu nakwiyereke haleluya Yesu ne mando nebo Yesu nakwiyereke harakeneye ko Yesu akwiyereka agafata imbaraga zikurwanya agafata imbaraga z'abapfumu agafata imbaraga z'abarozi agafata imbaraga za karande agafata imbaraga z'abatongera agafata imbaraga z'umuruho Yesu akwiyereke ndagira ngo gusengere wowe umurikiye Yesu akwiyereke Mu nzira uri gucamo Yesu akwiyereke. Mu burwayi bwawe Yesu nakwiyereke.
waruzi ko enesi ni mo yese deyere kumunu cyamunara yaje ikavaho yese deyere kumunu abaganga bananiwe uburwayi bugaki yese deyere kumunu imiryango yaragutaye ikagukarukira yesu akwiyereke yesa kwiyereke yesa kwiyereke Yes, akwiyereke mu nzira uri gucamo. Yes, akwiyereke. Yes, akwiyereke. Yes, akwiyereke. Mu nzira uri gucamo Yesa kwiyereke Yesa kwiyereke Yesa kwiyereke Mu nzira uri gucamo Ubibazo birenze ubwenge bwawe Yesu bakwiyereke mu burwayi bwawe yo Yesu nakwiyereke Yesu akwiyereke Yesu akwiyereke Yesu akwiyereke mu nzira uri gucamo Muri amademe Muri zanambara Muri babu eneveru tuyemo Yesu na yongere akwiyereke Yesu ni yongere akwiyereke Yesu ni yongere akwiyereke Yesu na akwiyereke Ndagira ngo ngusengere wowe nkurikiranye fukama uri ubwire Yesu ngo harije nakubonye bikomeye ndagira ngo wumve imirindi y'Imana wumve ubwiza bw'Imana wumve imbaraga z'Imana Yesu yongera garuke ahembura umutima wawe ahembura ubugingo bwawe agarura ibyari byaragiye aguhaye agaciro ndumva umwuka w'Imana mbwira ngo Yesu aragarutse arakwiyeretse nubwo byari byaragucanze ariko Yesu aragarutse arakwiyeretse wowe utari ukizizwe emera Yesu ukizwe Yesu akwiyereke va mu byaha Yesu akwiyereke va mu busura Yesu akwiyereke va mu busambanyi Yesu akwiyereke Dala bade kwa sinimo Yesu aze kwiyereka bamwubaha nawe utari wa mumenya uhindukire wubahe Yesu Yesu akwiyereke ndagira ngo dusengere ariko n'ubu mwuka w'Imana mbwira ngo Yesu aze kukwiyereka niwiyahure niwisuzugure umva niwigwanirire ndabona imbaraga z'Imana Yesu aze kukwiyereka hari igihe wamubonye wongeye kumubona Mana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti uri Imana y'inyembaraga uri Imana ifite ubutware uri Imana ifite ubushobozi uri Imana ivuga uri Imana ikora nsengeye buri muntu wese wari ukeneye ubutabazi akeneye imbaraga akeneye guhembuka akeneye kuzura ubukabera ongera umwiyereke mu byifuzo afite muri uyu mwanya wo gusengera ibyifuzo tubikubiye muri iri jambo rivuze ngo umwiyereke dewane mandola mu byifuzo bikomeye byose biruhije umutima we atabasha kubona uko yabibwira abantu umwiyereke ngushimiye kurema ishimwe rikomeye kandi uhinduye amateka ugakuraho ikimwaro ku bantu b'Imana ugakuraho uruzere ku bantu bawe amateka ukayahindura ugafata mira imbaraga z'abapfumu ugafata mira imbaraga z'abarozi wari warazingwe akazingurwa akagira agaciro
waruri mu ruserero akaruvamo dusenge abantu bari mu bihugu bitandukanye by'isi kugira ngo wongere ubiyereke abakumenya ubiyereke abari mu gihugu cyacu wongere ubiyereke wiyereke abaganga wiyereke abanyeshuri wiyereke abasirikare wiyereke abapolisi wiyereke ingero zitandukanye ku bantu bakumenye wiyereke umuntu wese udukurikiye uwakagutabaza ongera umwiyereke wiyeretse Mariya ibikomere birashira uramwiyereka amateka arahinduka ujya ku ntumwa urabiyereka amateka arahinduka ujya kuri Tom uramwiyereka amenya kuri umutsinzi ngushimiye ko wongeye kwiyerekana urakoze mwami Yesu kuba ubuhanuzi ko uyu mwanya umuntu wese arudukurikiye agiye kubona umwiyeretse amateka ahindutse mubera Imana muri byose mwami w'abami urakoze bikwikoze mu izina rya Kristo wa Nazareti amen. Imana ibaho umugisha. Yesu akwiyereke inshuti yanjye, ndavuze ngo Yesu akwiyereke ubu bwari ubuhanuzi bwawe. Yesu akwiyereka aho uri mu gihugu cyose, aho uri mu migabane itandukanye y'isi, ari abari muri Canada inshuti zanjye mumurikiye, abari muri Amerika inshuti zanjye mumurikiye, abari mu Bufaransa inshuti yo Imana ibaho umugisha, abari mu Bushinwa Imana ibaho umugisha, Imana ibaho umugisha mu migabane itandukanye. Ndazi ko hariyo inshuti z'umusaraba, inshuti zacu dukunda zikunda gusengarwa, murahari abari mu gihugu cyacu murahari. Imana ibaho umugisha abadutera inkunga y'ibitekerezo, Imana ibaho umugisha abadutera inkunga bakora subscribe, Imana ibaho umugisha ababikoze, Imana ibaho umugisha n'abandi muri zagenda mugira mubona gusengarwa namwe mukabikora mugakora subscribe, Imana ibaho umugisha n'abakurikirana ijambo ry'Imana mukomeze muheburwe naryo, kandi abakomeza gukora sharinga ku bandi bahereza abandi ijambo ry'Imana nivuga butumwa rikomeye. Mureke twamamaze Yesu, imitima y'abantu b'Imana iruhuke. Yesu abaho umugisha, Yesu akwiyereke. Bye bye, Imana umugisha, bye.